Uyu munsi ku itariki 5 z'ukwezi kwa cyenda hari ikiganiro nifuje ko nageza ku batuye isi. Mvuze Abanyarwanda naba mbeshye ko abatuye isi bose kirabareba. Tujya tugira indwara zigiye zitandukanye ziri kumara abantu buhoro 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 buhoro, tugashiduka abantu badushiranye. Izo ndwara nta zindi, ni indwara zijyanye n'amarozi. Ntabwo abantu barasobanukirwa uburozi icyo ari cyo. Umuntu afatwa umugongo akajya kwa muganga, basuzuma umugongo bakabura indwara. Afatwa umutwe akajya kwa muganga, basuzuma umutwe bakabura indwara. Arwara imitsi yajya kwa muganga akabura indwara. Icyo gihe rero bakamuha imiti cyangwa se bakamuha inshinge, bakamutera inshinge, ugasanga umuntu arimo aramugara. Ibanga rero Imana yampishuriye muri ubu burwayi bw'uburozi cyangwa ku kijyanye n'uburozi abantu benshi batajya banemera, ngiye kubaha ibimenyetso. Ibimenyetso bya mbere ni ibihe by'uburozi? Uburozi iyo uciye mu byuma by'abazungu, ndabyita iby'abazungu kuko nibo babizanye, ugaca mu cyuma ukabura indwara, kandi uraribwa amanywa nijoro, urahekenywa amanywa nijoro, icyo gihe aba ari uburozi. Ibimenyetso by'uburozi, wowe unyumva, wumva iki kiganiro, ujye ukanda munsi y'umukondo ibumoso, numva utonekaye, izo ni impyiko ziba zaragezemo uburozi. Igihe uzumva utatonekaye, nta burozi uba ufite. Ikindi ku ndwara ijyanye n'igifu, bakunda kuvuga ngo ndwaye igifu, ndwaye igifu. Mwa bantu mwe, indwara y'igifu nayo igendanye n'uburozi. Ni acide iba nyinshi mu nda, mu gifu hakazamo icyo bita uburozi. Iyo uburozi bumaze kuva mu gifu cyawe kiba kizima. Kikwereka yuko urwaye igifu cyagufasha ari igifu nyagifu, uhekenya tungurusumu ubutete butatu, icyo gihe urokerwa mu gifu ukaribwa. Iyo wokeye ukaribwa uba urwaye igifu, ariko igihe utokerewe ngo uribwe, menya ngo ni uburozi buri mu gifu cyawe. Ngira ngo rero ku bijyanye n'amarozi, ngira ngo birumvikana 100%. Ufite ingingimira akaba yumva adasobanukiwe neza, njyewe muganga Havugimana Clement ndaguha ubusobanuro buhagije. Unshatse unshaka kuri telefone 0782231287. Reka nyisubiremo: 0782312827. Ukagenda ukajya no kuri YouTube ukandika Havugimana Clement, ngira ngo uzabona ibyo ukeneye byose, icyo uzakeneye cyose uzakibona. Havugimana Clement Official, uzabona icyo uzaba ukeneye ku buzima bwawe, yaba indwara ijyanye n'amarozi, yaba indwara ijyanye na kanseri, yaba indwara ijyanye na diyabete, indwara iyo ari yo yose wifuza gukira, ukaba wifuza ko wagira amagara mazima, uzangane tuzaganira kandi bizagenda neza. Ngira ngo hari twasubikira ahangaha. Uzagira ikibazo wese namuhaye inzira agomba gucamo. Mbarizwa mu karere ka Rwamagana aho bita Intunga. Ngira ngo wafashe telefone yanjye ukampamagara turavugana kuri WhatsApp, niyo nomero nabahaye. Ndaboneka iminsi yose, uwanshaka yambona. Murakoze, Imana ibagirire neza.